Na mfitemo n'umuryango wanje barampamagara bati cya gihangara kiguriye abantu. Ngo rero na isensa tugerageza gukuramo abantu ko bire bagerageje gutabara. Iyi mpanuka yabereye mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo, abahinzi bibumbiye muri koperative bari barimo gutunganya umusaruro w'ibigori bawushyira muri hangari, ngo baje gutungurwa n'uko iyi hangari yaje gukaka ubundi kabagwira. Bamwe mu bari bari muri iyi hangari bari barimo gutunganya umusaruro w'ibigori babashije kurokoka iby'iyi mpanuka baganiriye natwe, umva uko babidutangarije. Usanzwe nyine twari abantu benshi bafatika, bigaragara ko twari benshi. Hotwa turimo dushareka ibigori tumanika hejuru nyine yaje ara kwa biraya biti. Noneho bamwe mu gihande cy'u Rwanda mu hagati bari hepfo, abaruguru bamwe bagerageje kiguye nyine cyaguriye abepfo, abaruguru bagerageza kuvuma nyine bamwe na bamwe bavuma baradutabariza. Ubwo nanyine mu mwakira gihande cya ruguru cyakindutse n'igiti gifata akaguru ariko nyine nyirusha ingufu mana gicitse. Ubona inaje gutabaza ari gukora ari ahepfo, baraza baratabara nyine bagenda bahamagara n'abandi n'impande hamagara inzego z'umutekano no mu bitaro. Oya urebye n'ibiti byahangara byari bishaje, ariko urebye n'umusaruro nyine wariyongereye, ibigori byari byinshi n'uburemere bw'ibigori bwajemo. Ariko urebye n'undi nahangari ibiti byari bishaje, umusukari warabiriye, urebye wasanga ariyo moto turiya byose cyo guhanuka nyine ibiti byari bishaje. Tangiye gikaka twumva kivuga tukagira ngo ni amabuye bari gutera hejuru y'ibati, tugiye kubona tubona kirabirindutse kiraguye cyose, twebwe tunyura haruguru mu mabati turirukanka abandi barapfa mbese. Mwari muri hangari muri nk'abantu bangahe, wapfuye bangahe, harukotse bangahe? Twari benshi pe, twari benshi. Hapfuye nk'abantu barindwi, hari umenya aribo babashije kuboneka, ariko abandi umenya bakirimo. Bamwe mu baturage bashimangira ko ahanini icyatumye ino hangari igwa ngaruko imaze igihe kinini yubatse, ikindi ikaba yari yubakishije ibiti, ngo byari byaramaze kuribwa n'imuswa bigatuma uburemere bw'umusaruro buba bwinshi, ikaza kwirenga ikagwa, abatari bake bakatakariza ubuzima, abandi bagakomereka. Abaturage bari barimo basarura ibigori, icyo gihangari cyabagwiriye, benshi bavuyemo bapfuye, abandi bakomeretse. Hapfuye nk'abantu nk'icumi, hakomeretse n'abandi benshi tutaramenya umubare wabo. Iyi hangari kugwa mukeka byatewe n'iki? Biragaragara ko ari yubakishije ibiti, ariko bikaba byarashenye, bikaba byahuye n'uburemere bw'ibigori bishaditseho ikagwa. Tabaje n'inzego z'ibanze cyane cyane z'umutekano, ariko uko biri bagerageje gutabara. Impanuka nyimenye hafi nka saa mbiri n'igice, nka saa mbiri numvise nari mfitemo n'umuryango wanjye barampamagara bati cya gihangari kiguriye abantu. Ngo rero na isensa tugerageza gukuramo abantu, n'umukobwa wanjye nawe arimo mu bo bajyanye kwa muganga, n'umukwe wanjye gutyo, ariko umukwe ni wampamagaye. Ariko ubwo ikibiri igaragaza ni umusaruro mwinshi bari bafite, kandi kikaba cyari cyubakishije ibiti, kimaze n'igihe kinini cyane, cyagize uburemere rero kirirenga nyine kirabagwira, bamwe bapfuye abandi bakomeretse. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rusororo twasanze yatabaye afatikanyije n'izindi nzego z'umutekano, umva uko yabitangaje. Bazangira ngo hangare kubishaje ubu ni ubwa gatatu bashyizemo ibigori. Cyakora nk'uko bigaragara ibiti byo bigaragara ko hasi byari byaratangiye kumungwa, umusaruro w'ibigori bigaragara ko ibigori byabaye byinshi, uburemere bwabyo bikaba byananiwe kwihanganirwa n'ibyo biti. Umuyaga rero wari umaze gucaho, birumvikana ko ubwo buremere bw'ibigori n'umuyaga ibiti byananiwe gusuporuta ubwo buremere. Abitabye Imana ni bangahe? Abakomeretse ni bangahe? Maze kugaragara abantu icumi bitabye Imana, bagera kuri 40 bakomeretse bajyanywe ku bitaro bya Masaka. Iyi miryango yabuze ababo mu gihe kubafasha iki mu rwego rwo kwerekeza imibiri ingana gutya n'ibisanzwe? Ni imisanzwe, ni umuco nyarwanda, bagiye mirambo bagiye kuyitwara
ku bitaro bya polisi Kacyiru gwibindi tuzafatanya n'imiryango kuri buryo tubaherekeza mu cyubahiro cyabo. Imodoka zimbangukira gutabara zari nyinshi ndetse n'inzego bwite za leta harimo za polisi zifashishijwe mu gutwara inkomere kwa muganga kugira ngo bitabweho. Nka BTN TV twihanganishije imiryango y'ababuza babo ndetse n'abakomerekeye muri iyi mpanuka. BTN TV mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Aba baturage baravuga ko bafitanye ikibazo n'urusengero rwa AEB Gatebe rwubatswe muri aka gace, kuko ngamazi yose aturuka kuri urwo rusengero yayobowe mu ngo no mu mirima y'abaturage batuye hepfo yarwo, ku buryo ngo ayo mazi yangiza amazu n'imirima y'abaturage. Aba baturage baravuga ko batahwemye kugaragaza iki kibazo mu buyobozi bw'inzego z'ibanze, ariko ngo bakabura kirengera kubera ko banyiri uru rusengero babarusha ijambo n'imbaraga. Ikibazo cyanjye ni ikibazo cy'uru rusengero rw'abatisita ba AEB bamenaho amazi. Ikibazo nakitangiriye mu mudugudu kiregera umudugudu ntiyacakira, kiregera umuyobozi wari uyoboye akagari ikibazo ntiyacyakira, ntiyagihereza n'inyandiko. Ubwo birinze bigera muri uyu mwaka wa 2023 ikibazo kikiri ingorabahizi. Niyo mpamvu ngize amahirwe itangazamakuru rikaba rigeze aha ntaritumiye ari ryo ryizanye, kaba ndi kugira ngo mbone ubuvugizi bwamvugira kugira ngo ayo mazi ntansenyere inzu n'isambu yanjye. Jyewe ku cyanjye giti amazi kuko ugeze ni wanjye wabibona fontasiyo araza nyine kuri fontasiyo yaracukutse. Noneho kwa data bukweho amaterasi yararidutse, nawe inzu yenda no kuriduka kubera ingaruka z'aya mazi. Nta gikoresho na kimwe bafite gifata amazi, mbese badukangisha imbaraga n'ubwinshi bwabo. None se insengero aho batangiye amategeko ngo zubakwe ku mihanda zere kwangiriza ibikorwa remezo by'abaturage, urunguru rwo rwaba rushingira kuki kugira ngo rwangirize ibikorwa remezo by'abaturage kandi rutagira n'ibigega byo gufata amazi? Ikifuzo cy'aba baturage, barasaba ubuyobozi kubwasaba banyiri uru rusengero bagafata amazi aturuka ku rusengero rwabo kugira ngo adakomeza kubasenyera no kwangiza imirima n'imyaka bahinze, hanyuma ngo bakomeze guturana badatungana kandi batareba na yingwe. Rero ni ukushishikariza uru rusengero kugira ngo rube rwashaka ibikoresho byafata amazi, ubundi tubane mu mahoro. Wantabara n'ubuyobozi uri hejuru y'ubu ngubu bunyoboye buno. Twashatse kumenya icyo banyiri uru rusengero rwa AEB Gatebe bavuga kuri iki kibazo, maze tuvugana na Ruca mu Mihigo Emmanuel wungirije pasiteri kuri urwo rusengero. Ahakana ko ibivugwa n'aba baturage ari ukubeshya, cyakora yongera kwivuguruza avuga ko ubuyobozi bw'abategetse gushaka ibigega bifata amazi yo ku rusengero rwabo, kuri ubu ngo bakaba barimo kwishakamo ubushobozi. Mu by'ukuri ibyo ngibyo uyu muturage avuga ko amazi ava ku rusengero yaba yaramusenyeye arabesha. Natwe icyo badusabye ni ugufata amazi y'imbere, kandi twarabimwemeye, ntabwo twabihakanye. Twatangiye gushaka imbaraga z'ukundi tubona iki ibigega by'amazi. Kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Muringa Rusingiza Esron yavuze ko iki kibazo abaturage bakibagejejeho, maze ubuyobozi butegeka abanyiri urwo rusengero kubitarenze mu mpera z'uku kwezi kwa kabiri bagomba kuba baramaze kugura ikigega cyo gufata amazi yo ku rusengero rwabo kugira ngo adakomeza gusenyera abaturage no kwangiza imirima n'imyaka yabo. Twarakimenye natwe umuturage yatugezeho. Twasabye ko uhagarariye iryo torero ko bagura ikigega bitarenze kuri 20 z'ukwezi, noneho bagafata amazi kugira ngo abaturage be gusengerwa n'amazi y'urusengero. Aba baturage baravuga ko kuba iki kibazo cy'amazi ava ku rusengero rwa Eberi Gatebe mu murenge wa Muringa w'akarere ka Nyabihu kimaze igihe kitarakemuka, ngo habayeho kugenda biguru intege ku buyobozi bw'inzego z'ibanze mu mudugudu n'akagari, kuko ngo kenshi na kenshi bagerageje kugeza iki kibazo kuri izo nzego ariko bagakumwa mu nkokora kubera ko ngo barushwaga ijambo n'imbaraga n'abanyiri urwo rusengero. Hagati aho rero bakaba basaba ko inzego zisumbuye zahagurukira iki kibazo zikagikemura. Ingufu z'itorero ni nyinshi, udafite imbaraga ntavuga. Gasto Nirembere, BTN TV.
Urubyiruko rwo mu gihe Kigali rugera kuri 600 rukuye mu nzego zinyuranye zirimo abanyeshuri n'abakora imirimo itandukanye ni kuri wa gatanu tariki ya gatatu Gashyantare mwaka 2023 rwitabiriye ibiganiro bigamije kwigisha amateka yaranze u Rwanda ndetse n'uruhare rw'urubyiruko rufite mu guhanira kubaka ahazaza heza h'igihugu. Minisitiri w'urubyiruko n'umuco Rosemary Mbabazi yasobanuye ko iyi gahunda ari umuyoboro wo korohereza urubyiruko gusobanukirwa amateka y'igihugu ndetse no kuyasigasira. Murakoze, iyi gahunda ni gahunda isanzwe tujya dukora yitwa urubyiruko menya amateka yawe. Twayitangiye hashize nk'imyaka nk'itatu, twayikoze twunganira amatorero twajyaga dukora cyangwa uko twajyaga dutoreza mu itorero. Dushaka rero ko by'umwihariko tugongira amakuru ajyanye n'amateka y'igihugu cyabo, kuko ibi niyo fondasiyo cyangwa ifatizo cyane kubijyanye n'indangagaciro n'ibyo bifuza kumenya kugira ngo bateze imbere igihugu cyabo. Iyi gahunda rero mu mujyi wa Kigali by'umwihariko ku bufatanye n'umujyi wa Kigali izakomeza indi za bitaki 19 indi be mu kwezi kwa gatatu mu ntangiriro zabo. Nanone tuzadushaka ibyiciro kuko ni benshi, ntabwo bose bazi icyarimwe, gahunda irakomeje. Dusanzwe tubikora ariko by'umwihariko twashatse gufata mu mujyi wa Kigali kuko bano bantu bari muri izi sekiteri z'abikorera ni benshi cyane nko mu mujyi wa Kigali kurusha ahandi, ariko na gahunda izakomeza no mu zindi ntara. Bamwe mu rubyiruko bitabiriye uruzinduko bavuga ko hari byinshi bungukiyemo ngo kuko umubare munini w'urubyiruko hari byinshi rutarasobanukirwa mu mateka y'u Rwanda. Ko hari amateka dukwiriye kumenya. Muri make hari ya ku rwibutso rwa Gisozi hari nahaboneye byinshi ntarinzi. Ikindi cya kabiri hari ya nahabonye uko u Rwanda rwagiye ruhura n'inzitizi, uko genocide yari imeze, nabonye byari ibintu bikomeye. Ariko muri uyu mwanya hari icyemezo mpakuye ndetse hari n'ubwenge mpungukiye cyangwa se n'indi nyigisho mpavanye. Niyo mpamvu rero muri iyi visiting uyu munsi twagize gusura urwibutso no kujya ku nteko ishinga amategeko, hari ibyo twahabonye, hari intwari zahabaye. Niyo mpamvu nanjye nk'umuntu ukwiriye kugira ubumuntu, hari icyo nabonye nanjye nakora kugira ngo ndokore benshi cyangwa se kugira ngo nanjye ngire icyo bazajya banyibukiraho. Nk'umuntu w'umujeni mpamya ntashidikanya ko nanjye najya ku rugamba kandi nkanjye nkarukora benshi. Nk'urubyiruko nuko urwinshi twasanze rutarasobanukirwa ibijyanye n'amateka yacu n'uburyo inkotanyi zacu babohoye igihugu cyacu bakakivana mu icuraburindi. Icyo nkuye muri uru rugendo ni uko tugomba gukunda igihugu cyacu, tukemera tukacyitangira kugira ngo kibeho neza mu mutekano uhamye. Umujyanama perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe yasangije urubyiruko amwe mu mateka yo kubohora igihugu ndetse nabo arwibutsa ko iki gihugu aribo bagomba gukomeza kucyubaka. Ariko ntabwo rero musesekara muto wo kuba ntarinzi bikorwa nk'umuofisiye ku giti cyanjye ntabwo ndacisize nta nubwo urupfu rwanjye ngo Fredi Rwigema narumenye turukije namenye ko yapfuye uwo munsi, ariko umuofisiye twari kumwe turabiganira usanga nawe yabumenye turavuga tuti rero iki ni ikintu kimenyetso cy'uko urugamba tuzabatsinda. Niba Fred apfuye ntawe ukwiye gutinya gupfa, ni ukuvuga ko ubu twese twembi ushaka apfe apfe ariko urugamba ibyo byatumye abantu bamwe bagira imbaraga, byatumye abantu bamwe bagira imbaraga bagirwa kandi uko byakomeje urugamba ko rwakomeje twatakazaga abantu wabonaga ahubwo ari bw'abantu bakize imbaraga zo gukomeza, kuko uraba watakaza abantu bafite icyo barwanira gikomeye cyane ngo urangiza ugisige ni kimwe n'ubuvuzi urugamba namwe rwumva rurabarira urugamba rwumva muraza urugamba turimo runini cyane ubu ni ubwo kubaka igihugu. Ubu rero aho tugeze namwe ubungubu ngo limitedi yaje ihari
Urubyiruko rugera kuri 600 rwasuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ruri ku Gisozi ndetse n'ingoro ndangamurage y'urugamba rwo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 no kubohora igihugu aho bari kumwe n'abayobozi batandukanye mu nzego zitandukanye mu kubagezaho ibiganiro bikubiyemo amwe mu mateka y'u Rwanda. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, mu mujyi wa Kigali.